Nshuti bavandimwe nizere ko mumeze neza. Uyu munsi turakugarukira ku cyamamare gikoresha imbaraga zarizo zose. Ni umusaza rukukuri, nawe utazi ingoma yariye ntago azibuka. Ubwo urumva nanjye zikubwiye nkubwiye ngo yariye ingoma zingana gutya naba nkubeshye. Ni umusaza waciye mu ntambara ya Kigaramu asha muri Zaire, arongera ahura n'inzara ya Ruzagayura. Urumva ko yaciye ahantu hakomeye. Intambara ya Kigaramu kuba yayicamo n'ibintu bihambaye, ni ikikwereka ingoma yariye. Ikindi kandi kuri uyu musaza ni umuntu wiyambarira ibyenda bishaje, ibikoti ntiwareba byaracikaguritse, ibigofero ntibikiri ibara, wagera ku nkweto nimukwiye igenda ihubagurika kandi nayo ubwayo yaracikaguritse bikomeye. Reka tukugarukire ku mateka y'uyu musaza tumenye ngo imyaka nyayo ni iyihe. Ushobora kuba wari umuzi ariko hari utari umuziho, reka tumugarukeho. Ndurugutera nanze harizo nize nkeya muri Shikaramu anda hano nkere tunamunobe yabasari igiki ave acha bwana we aturenza nawe yadukubita. Yitwa Manizabayo Prosper, amazina y'inyakuri. Akaba yitwa Jovje Gregoire, amazina akoresha ari gukina filime cyangwa se komedi. Uyu musaza ni umusaza ukorana imbaraga ze zose. Ni umusaza wize aho bita Muhoza, ubwo ni Musanze, hari naho yavukiye. Yize ku kigo cya Muhoza amashuri yabanza, arinda yanarangiriza icyicaro cya MCB mate, ibinyabutabire ndetse n'ubumenyamuntu. Uyu musaza kandi ni umusaza ukina komedi ku buryo buhambaye, dore ko iyo ari mu kiganiro igihe cyose abasetsa. Yego ndabizi ufite amatsiko ku myaka y'uyu musaza, ati gakina ibi bintu akina ameze gutya, ari umusaza rukukuri cyane. Ura yaba afite imyaka ingahe? Uyu musaza yavutse 1995. Urebye yari hanze ntiwamenya ko ari ubona hari muri filime, cyane ko no kugira ngo umubone ari hanze atameze nk'uko muri filime aba ameze biba bigoye. Uyu ni umusaza wakinanye n'ibyamamare bigiye bitandukanye, cyane ko yakinanye n'uwo bita Kiramani muri My Heart, Kiramani Empire. Arongera akinana n'uwo bita Nsabi kuri Irebero TV. Gukorana na Kiramani, Nyambo yakoranye na Soroba nanone muri The Forest, cyane ko filime yatwaye igihembo muri uyu mwaka muri Mashariki Films Festival ariyo The Forest. Akaba akinamo yitwa Zangwendo. Ndavuga uyu musaza nimubona babaganjije ntagira uvuga ko mayoboye babaye menshi ngaho biswana nibabahe banyu. avuga ko azi indimi nyinshi zigera muri 3. Izi ndimi avuga harimo Ikinyarwanda cy'iwabo, akazamo Igifaransa ndetse n'Igitaliyani gake. Ari naho irandirimbo yitwa Yazi Yazizi akunda kuririmba ituruka Ikilatini, niko avuga. Yavuze ko ibyo akina atari byo, cyangwa se kurwana, gukina tukana, cyangwa se ashishukana umugore. Ibyo ntabwo ari byo, ahubwo ari umuntu usanzwe kandi witonda mu buzima busanzwe. Gutukana cyangwa se kuba yatuka abantu benshi
cyane ko utarangiza filime atavuze ngo ikimana cyangwa se ikigoryi. Muri filime ibyo akina ngo ntaho bihuriye n'ibyo akora, cyane ko aba ari gushaka kwisanisha na filime, ahubwo abantu bakagombye gukuramo isomo. Baba bigisha abantu babifate neza kandi babyumve neza, baba bigisha bajye bakuramo isomo, babone ko bidakwiye ahubwo bagombye gukuramo isomo. Ikindi kandi wamenya ko Imana izabaye Prosper, dukunda kubona akina afashe agacupa cyangwa se urwagwa mu bantu babizi neza, cyangwa se yifatiye urwunge. Avuga ko wafashe icupa ari ukugira nanone agaragare nk'uko agaragara muri filime ari umusaza. Ukubona umusaza afashe amazi biragora, afata akagwa. Ikindi kandi avuga ni uko uyu musaza ni umurokore, ntabwo ajya asoma no ku nzoga. Nubwo yakoze ari umufundi, ashobora kuba yarazinyweyo, ariko ahageze ubu ngubu nta nzoga anywa. Igihe yagize umunsi mubi cyangwa se igihe yagize umunsi mubi cyane kurusha izindi, avuga ko ari igihe yumvishije umwana wo kwa nyina wabo yumva ahamagara nyina ngo mama. Bimutera kwibuka ko nta babyeyi afite. Ikindi gihe yamaraga iminsi 2 atariye kandi ari kwiga. Mwarimu yakwandika ku kibaho akabona aho yahereye niyo yatangiriye, we yisinziriye. Yakanguka agasanga we yatakaye. Icyo gihe yabaga ari kwibaza icyo ari burarire. Ikindi kandi nanone uyu musaza ashimira abanyeshuri biganye muri Muhoza, cyane cyane ko ngo bamufashije kugira ngo abe yarangiza amashuri. Barateranyaga haboneka igice cya minervari agakomeza amashuri gutyo, cyane ko yakundaga kwirukanwa ku ishuri kubera ko nta minervari. Ubuzima bwe bwaje gukomeza bumugora, ariko nanone yagendaga abwira abarimu n'abayobozi ikibazo cye bakamwumva, nabo bakamufasha. Yaciye mu buzima bugoye cyangwa se bukomeye, bugoranye cyane, cyane ko uyu musaza buri weekend ataha iwabo, ataha i Musanze kujya kureba umuryango, si iwabo niwe. Uyu musaza yatangiye ari umufundi nyuma yo kurangiza amashuri, ari umufundi wa professional, abikora imyaka 4. Akaba yarahereye muri Media Club akina comedy aho bigaga aho ku kigo cya Muhoza. Bakinaga filime we na Nsari, cyane ko bize ku kigo kimwe. Babona ko bafite talent mu gukina filime cyangwa se comedy, bigira inama yo gukina filime cyangwa se yo gushyira hanze talent yabo. Bafungura channel ariyo yitwa Irebero TV, maze kugira abasubscribers bangana n'ibihumbi 2017. Avuga ko yuriraga igikwa nk'amasaha 2 akumva telefone irasonye, ati tujye gukina filime cyangwa se tujye gukina agateyatere. Ari bagenzi be bari kumuhamagara, harimo Bansabi ndetse n'abandi. Agahita agenda agata abafundi bagenzi be aho yari ari kubaka. Amaze gukora nk'igice cy'umunsi cyangwa se amasaha 2, ubwo icyo gihe nta mafaranga yabonaga. Abandi bafundi bamubona bakamubwira ati umuntu w'umugabo muri ibyo bikoti ugiye he, wagiye ukorera amafaranga? Ariko we niyo yahaga agaciro kubera ko yari impano ye, ibyamucaga intege, kuko n'igihe nawe yabonaga ko atari byiza yageraga nyuma agasubirayo. Ubwo nibwo buzima bwa Shobija Gregoire. Avuga ko gukora atari kubona ababyeyi cyangwa se atari kumwe n'ababyeyi
ari ubuzima bugoranye, ariko buri mubyeyi wese yamufataga umubyeyi we cyangwa se yaramwubahaga. Ikindi avuga kandi, avuga kuri Nsabi, avuga ko Nsabi ari umuntu yubaha, nubwo akina muri filime ari umwana we, ariko hanze aramwubaha kubera ko Nsabi ni umwana ngo witwara neza kandi wumvira, akubaha buri umwe wese, akaba yamugira n'inama, amufata nka role model we. Ikindi kintu wamenya kuri Bijiyobija nuko akiri umwana yarwaye amavunja. Uko kurwara amavunja bashyiragaho nk'igihe cyo kugira ngo azahandurwe cyangwa se bazamuhandure, bikamutera kujya kwirarira mu rutoki kugira ngo batamuhandura. Urumva ko bwari ubuzima bukakaye, gusa ngo yumvaga abantu bavuga ngo umuntu warwaye amavunja ngo azakira, ntamenye ibyo ari byo. ngo none ubu ngubu yarabibonye ko umuntu waciye mu buzima bukakaye iyo abikoreye akabiharanira arakira. Avuga ko isomo yakuye mu buzima bwamwigishije ari ukubaha ndetse no gutekereza, kuko yabonye ko atihesheje agaciro nawe akamuhesha. Akaba ari gukina indi filime yitwa Inkuru ya John cyangwa se Inkuru ya Yohana, izagisha cyangwa se izajya isohoka kuwa mbere, kuwa gatatu ndetse no kuwa gatanu. Filime irimo inyigisho ubuzima busanzwe ndetse ishobora no guca mu buzima yanyuzemo. Yabajijwe niba undi mwaka azatwara award, avuga ko atazi icyo bagenderaho, ko byose ari Imana ibitegura, ariko avuga ko Imana izabikora ubutaha kandi yizeye ko bizakunda. Nshuti bavandimwe, munyemerere dusubikire ikiganiro cy'amateka y'uyu musore cyangwa se ya Bijiyobija Gregoire hano ngaha, kugira ngo ukomeze kudukurikirana 5 kwa 5, kanda subscribe, kandi nukunzogera utwereke ko dushyigikiye, uduhe comment kugira ngo tubone ko turi kumwe, kandi udusabe n'ikindi cyamamare ushaka ko tuzakubwira amategeko yacyo. Kanda like, share ndetse na comment uko nabikubwiye. Dukomeze tubane naho ubutaha. Ndi Elos.